ira ikinyabupfura. Hari abagabo badatinya umugore w'umugabo, hari n'abagore kubera ko bahora babashyiraho pressure ageraho akemera kujya muri ibyo byaha. Ubwiza bwawe bugatuma wangiza urugo rwawe. Umva nkubwire madamu wicaye hano, muzabona abagabo baba mu kabari ukibwira ngo nuko ari abagabo babi, ariko waganira nawe akakubwira ati umva pastor sinanywaga inzoga ariko kuvaho narongora uriya mugore nimukiye mu kabari kuko yambereye ikimungu. Buriya ikibazo cya mbere tugira mu kubaka urugo, twese tujyamo twiyita beza. Uzi kera uri umurokore ntibivuga ko uri umugabo. Banza wicara utekereze umugabo according to Jesus. Ati abagabo batayobora n'abagore batumvira. Icyo nicyo kibazo gikomeye mu ngo nyinshi. Hari umudamu twaganiraga aramubwira ati ndambiwe gutunga abahungu batatu, babiri nabyaye n'undi wanshatse. You live like a big boy in your home. Nta direction utanga, nta bitekerezo, warangiza kandi ugashaka yuko bakumvira. Hari abagabo birirwa comparinga ba mama babo n'abagore, bakabwira ngo mama wanjye yagiraga gutya. Ntabwo warongoye mama wawe, je suis très désolé. Uwo mugore warongore ari unique. Ndetse hariho n'abagabo basubirayo kujya kurya ibiryo byo kwa mama. Niba umugore watazi guteka nka mama, uzabwire mama waza amwigisha, ariko nakaramata n'uwo mugore notu kwa mama wawe. Abagabo benshi barwaye indwara ikomeye dukwiye kuzashakira umuti, tugashaka n'ibitaro byayo. Babana n'ubumuga bwo kutavuga imbere y'Imana. Niba urugo rwawe umugore ari urusengero, ubwo mu maso y'Imana niwe uruvugira. Ubwo wowe bakwambitse ijipo, madamu atwara ipantaro. Buriya nkagararira umuntu w'imbere, yewe nkagararira umuntu w'inyuma. Uzi ko Pawulo yavuze umuntu wacu w'inyuma ngo nubwo agenda asaza, ngo w'imbere we ngo agenda yiyuburura. Ubwo rero agenda yiyuburura. Hari ahantu twigeze kujyana, noneho umuntu umwe aramubaza ati ariko ati pastor ati umugore wawe wirongoreye agira ngo namurongorewe nande? Ati ni ikinyarwanda kiba cyatubanye gike. Ati nabazaga niba ari umugore wawe wa mbere. Nta n'undi nigeze ntunga. Noneho rero undi munsi abafundi bari iwacu barimo kutwubakira, bakamureba ko mutoya. Iwacu rero dufite abana batanganye ibigambo. Uwabucura niwe muremure kandi ni munini. Mushiki we hagati ye nawe haciyemo undi mwana, we ni gatoya ariko ni isasu. Noneho rero bajyaho bakora ku matero bagatera buriya. Murabona pastor umwe yaza ngo ndatize uriya mugore wa pastor undi atoyashaho. Rero uriya pastor ati mama kurenda ati umugore we wa mbere yarapfuye, turiya n'uwo yishumbishije. Ati hanyuma se bariya abana ati kiriya gihungu ati ni cy'umutoya cyangwa ni cy'umukuru? Atoya ati kiriya gihungu ntibonye ko ari igisore, ati ni cy'umugore w'umukuru. Ati kariya gakobwa mutoya kandi ubwo gakobwa yavugaga karuta uwo nguwo, hagati yabo haciyemo undi mwana. Urumva rero nyine ndagenda nsaza bakagenda yiyuburura, abantu bakibeshya yuko ubwo n'abandi n'ibyo mbifurije. Ndabona muri beza cyane, uzasaze namwe mukiri beza. Ndagira ngo uyu munsi teme bampaye ubona niba bisanzwe bari kwita ngo kubungabunga urukundo. Sinzi ko bati Kicukiro bisanzwe bitashije 10 kuri bitashije 60 kurugufira. Hari umuntu wajyaga aririmba ngo nta rukundo rutaho rutuhiwe, wayifata ngo n'ibindi. Nta rurabyo nako no rukundo yaririmbaga, ariko yavuze ngo nta kandi byose si bitashije 60 cyari. Ubwo ndagira ngo uyu mugoroba turebe ibintu bimwe bijyanye no kubaka urugo rwiza. Haleluya. Icya mbere nshaka kubanza kuvuga ni principe zo kubaka. Ubundi hari ibintu bigera kuri bitatu nshaka kuvuga ku kubaka, kandi tujya tumisinga, tujya tubura, tujya tutitaho iyo tugiye kubaka. Ikintu cya mbere umuntu wese yagiye kubaka
agomba kubanza akaba afite ishusho y'icyo ashaka kubaka. Nta muntu n'umwe ndabona yubaka inzu atabanje kuyikorera plan. Murabizi twebwe kera mu cyaro twabaye mu byo twitaga mobile house, abantu cyane cyane nkatwe twiberaga mu Mutara, twubakaga amazu y'ibyatsi, ugashinga ibiti ukabikunda, ukaza gusakara n'ibyatsi, amafaranga ntabwo ubwatsi ukazahashira ukabizinga ukajya ahandi. Ariko twabanzaga gutarasa aho uri bushinge imiganda, ukabanza ugakora uruziga rwiza, ukagenda ushyiraho ahantu uri buyishinge ukurikije uruziga uko warukoze kugira ngo ize kuza ifite forume. Uno munsi iyo ugiye kubaka inzu hano mu mujyi, ho barabanza bavuga ati uzatuzanira ibishushanyo by'inzu zubaka hanyuma tubone kuguha autorisation. Sicyo cya mbere. Ariko hano mwese mwicaye aha ngaha, uwabatungura akabaha ikizamini, akavuga ati nimunyandikire mu magambo magufi igishushanyo cy'urugo rwiza uko rusa. Mwatangazwa n'ukuntu abantu benshi bamara iminota bishima mu mutwe barimo gushakisha, kuko ntibazi urugo rwiza uko rusa n'ikirugiro. So bagenda bashakisha, niyo mpamvu mbona ingo nyinshi zimera nabi, abantu baba barimo gukabakaba bashakisha, akavuga ati wenda urugo rwiza ni ururimo umugore utavuga. Kandi abagabo benshi niko bibeshya, ngo urugo rwiza ni ururimo umugore utavuga. Ntanjye mpaye urugo rurimo umugore utavuga rwambihira pe, ko umugore utavuga sinamushobora. Uzi umuntu baza akajunja uvuga ibyo ushaka bikorera abandi. Abagore bamwe akakubwira ati yewe mu rugo rurimo umugabo ufite kashi ufite iki, hanyuma yamara kugerayo Imana ikamumuha. Urashaka urugo rurimo kashi, inga nziza, ukagenda ugasanga kashi zirahari, inzira irahari, hanyuma wamara kugeramo ugasanga urugo nashakaga ni urunguru uko byanze. Umugabo umwe yaraje muri counseling n'umugore, arambwira ati ariko ndagira umufashirize uyu mugore, abuze iki koko gituma atanezerwa? Dufite inzu, afite imodoka, afite na konte, mumumbarize. Ndabaza ni se ubundi uyu mugore wawe azi iwabo bari bafite inzu? Ati wenda nta modoka bari bafite, ariko se yakubwiye ko aje gushaka imodoka iwawe? Ati yaje gushaka iki? Ati bimumbarize. Uzi impamvu yabwira ngo ntibimumbarize nuko batigeze babiganira. Ntabwo azi icyo yaje gushaka. Ari umugabo ntabwo azi icyo umugore yaje gushaka, ari n'umugore ntazi icyo yaje gushaka. Mugenda muhuzagurika gusa mutazi icyo mugiye gushaka. Ntimunanicare ngo mubiganire unakimubwira. Sibyo? Isura y'urugo. Ubundi urugo rwiza rusa ruti. Muze kumbwira. Wenda tuze kubiganira kuko nabonye wateganije umwanya w'ibiganiro. Icya kabiri witaho iyo ugiye kubaka inzu, right material, ibikoresho bikwiriye. Ugiye kubaka inzu ya etaje ukoresheje ferabeto z'8, koze inkingi z'8, ferabeto ushyizemo, kandi ugiye kubaka inzu ya nive 5. Byagera hejuru ukabona inzu iramanutse yikubise hasi. Atari ko iriya nzu yabaye iki? Ko yari ishushanije neza. Wrong material. Abantu benshi burya twese turi wrong material. Twese. Nanjye ndi wrong material. Materiel itariyo. Ibiti byagombaga kubaka nyakatsi ugashaka kubyubakisha inzu ya etaje. Muri ibyo nimo gushaka kuvuga. Buriya ikibazo cya mbere tugira mu kubaka urugo, twese tujyamo twiyita beza. Uzi kera amaze mabwira iki kintu, inyigisho nayigezemo hagati muhumure sindi bubakerereza. Cyane nyine umuseribateri nari umupagani, nigiye ubyivugira. Ntawumbeshyeye ngo avuge ngo pastori baramubeshyeye ngo yari
njye nari umupagani, sinigeze mba umusinzi, ariko nari umupagani kandi nari mfite ingeso ubundi zisenya urugo pe. Ujya ko nzibabwira nari umusambanyi, abakobwa barankundaga nanjye sinabangaga. Siyo yabwiriye kandi nkicara nkajya mbwira Imana ngo Mana uzandinde umugore mubi, rongo matiriyo, ndi rongo matiriyo, ndimo ndabwira Imana ngo izampe umugore mwiza. Noneho ngira Imana ndakizwa, maze gukizwa noneho si ugutitiriza Imana nyimerera nabi, toko buri gitondo, Mana ariko umugore wanjye ari hehe, Mana kutihuta, urabona ntubone sinimo gukererwa. Ndibuka mfite imyaka 30 nicaye munsi y'igiti mbwira Imana ngo Mana nize mu seminari, niba ushaka ko subira mu gipadiri mbwira hakiri kare, ndimo ndakererwa, ariko niba ngomba kurongora zana umugore. Mana iranyerera nambwira ngo ariko ubundi uri right material, we nagushyingira. Ubundi uri murambwira ngo ni nk'umugore, wigeze utekereza umugabo cyari cyo? Kuba uri umurokore ntibivuga ko uri umugabo. Banza wicara utekereze umugabo according to Jesus. Ndagenda abashaka muri mugira ngo ndababeshya, uzashaka igitabo nanditse cyitwa umugabo mu mugambi w'Imana. Material zimwe natangiye kuzikolecting icyo gihe, nacyanditse maze kuba umugabo mukuru, nabonye yuko bikora. Ndabona ubu noneho nyanditse people would believe it, kuko burya iyo uri umusore ukandika umugabo mu mugambi w'Imana ugatera kuyibwira byandika ziki. Umuntu w'Imana aratubwira uko umuntu aba umugabo. Wese uri umugabo wigeze urwana intambara y'abagabo uzi kwimera, ariko ubu ngubu ushobora kubivuga with assurance, kuko nzi icyo Imana itegereje ku mugabo, kandi akenshi ibyo twibwira ko dutegereje gusa ibyo dutegerejeho. Ndaje mbibereke ntabatindiye. So icya kabiri ugomba kwitaho right material. Abagore benshi bicaye Imana kubwira ko ari umugore mwiza, ariko buri ugiye kwicara ukabaza Imana atari kubundi umugore mwiza sate, yakubwira ngo ngo manze nkwereke nkushyira indorerwamo imbere yawe, you will notice ko you are not right material. Impamvu ingo nyinshi zanga zubakwa na materials zitari zo, kandi twese twibwira ngo turi right material. Ariko ngiye mbona ntacyo mbaye, sindi mubi. Ubundi ntabwo uri mubi. Ferabeto y'umunani ntabwo iba ari mbi, ariko ntabwo yubaka inzu ya etage ya nivo 8. Muranyumva? Wowe urashaka kubaka inzu ya etage ugakoresha ferabeto y'umunani. Wrong material. Nta gishushanyo mbona, nta right material. Icya gatatu ugomba kwitaho n'umwubatsi. Ushobora kuba ufite right material ukaba ufite na plan nziza itoranije masugubi. Ushobora kuza ari igihindugembe, ushobora kuza isa nabi, ariko kubera iki watoranije umwubatsi mubi. Buriya rero ibindi bisigaye kubivuga mu magambo make, kuko iminota nihaye ndayibara neza kandi kuko ndifuza ko izi ntebe ziza kwicarwaho noneho ubwo bikaba ibiganiro. Tujye ku cyambere, isura y'urugo rwiza. Harimo n'ibindi nari kuvuga mu mahame y'imyubakire. Rega burya naho wubaka naho, iryo ni ihame rya kane ariko ryo sinari narishyizemo, kuko ryo aho wubaka. Muhere muri Matayo ibice 2 banangiriye neza, nsanga ni uno mugoroba bawushyize mu murongo w'ijambo ry'Imana. Ndavuga nti ko no kwisanga. Matayo 7 umurongo wa 24 ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge yubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu. Iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Buriya iri jambo nkunze kubibwira abantu,
iteka ryose iyo uguze igikoresho icyo ari cyo cyose, telefone, ariko reka mfatire kuri telefone kuko nizo twese tuba dufite. Iyo uguze telefone ukayizana, iza mu kabogisi. Mu kabogisi hejuru ya telefone haba hari agatabo kakubwira uburyo iyo telefone ikoreshwa, kakubwira n'ibyo uyirinda n'ibyo uyikorera n'uburyo uyikoresha. Hakabamo na garanti na waranti. Burya biranatandukanye, waranti na garanti biratandukanye. Garanti irakubwira ngo iyi telefone nusanga ikora nabi, tuguhaye garanti yuko rwose twarayigenzuye, uzayigarure tuyisimbure tuguhindiye. Ukabushyiraho garanti. Iyi garanti baguha si uko bagukunda, ahubwo nuko bikunda. Kuko baguhaye telefone idakora neza, izina ryabo ryapfaga ryo ngo aba bantu bakora telefone z'ibiwani, n'ubugura telefone zabo zizagutenguha. Buriya rero n'Imana nayo ibyo yaremye byose yabihaye garanti. Iravuga ngo nimukora mutya, mugakora mutya, mugakora mutya, guaranteed, ibintu bizamera neza. Ariko nimudakora mutya, guaranteed, bizagenda nabi. Uzafate telefone uyinage mu mazi, guaranteed ntizongera gukora. Kuko muri box yabanditsemo ngo iyi telefone uzayirinda amazi. Sibyo? Kereka wenda zo bakoreye kujya mu mazi, ariko sindahura nazo rero bikubwira ngo impamvu kenshi tugira ingo zitameze neza, nta principe n'imwe Imana yashyizeho usanga abantu bakurikiza uko byagombye. Uzi impamvu na za telefone iyo zije, ntabwo abantu benshi bihutira kubanza gusoma agatabo kayo, bagakuramo bakabishyira ku ruhande, barangiza agafata telefone akayicaginga, akajya abaza abantu ngo ariko ngo iyi telefone ngo ushaka kuyifotoza ngo kanda hehe. Agashaka abana babizi bagatangira bagakandakanda bakamwereka, yagera ahantu batabizi nabo yashakaga gufotora bikaba. Ntabwo yigeze yiha pene yo kwiga uko bakoresha telefone. Ngabo barimo hano mwese, ndabizi twese abarimo hano twese dufite telefone mobile, kandi abenshi twaziguza ari nshya. Ni bangahe basomye manuel d'utilisateur? Turasimbuka tukagenda tugakora ibyo tumenyereye, ngo ariko nabonye abandi bakanda aha ngaha, ngo ubundi ugakanda aha, no mu rugo ugasanga nyine nabonye ngo bagira batya, ngo bakagira batya. Barangiza gukora turabizi. Manuel d'utilisateur itubwira muri ariya magambo twasomye, yazaravuga ikintu cya mbere mugomba kubanza kwitondera ni amagambo yanjye. Meaning ngo banza usome Manuel d'utilisateur, noneho ibyo ukora ubikore ushingiye ku mabwiriza ya nyirukuri mu rugo. So reka rero dusubire kuri za principe ndazigiranye nama ubukire cyane. Imana yo yagennye uko urugo ruzagenda, kandi uburyo yabigennye iduha icyitegererezo cyiza. Mu Befeso ibice 5 aravuga ngo umugabo wese ushaka kubaka urugo, we n'umugore we bajye bareba imibanire ya Kristo n'itorero rye, icyo gishushanyo. ikorera igihumbi. Muraza rero kubona uburyo kenshi twebwe ibyo twita urugo rwiza ni urugo rwiza according to the customs, dukurikije umuco wacu, not according to the manual. Ushaka indi bora bwo kuki? So mwagiye mu Abefeso ibice 5, ndashaka kwandika ni 6 ubundi mutajyaga muhumva. Uyishura 5 ukaduha igihumbi cya service. Kuko mu Befeso ibice 5 uratubwira ngo uyishura 5 ukaduha igihumbi. Mugandukira abagabo banyu uko mugandukira. Ayo 5 gatatu twara kari leta yatwara.
kuko umugabo ari we mutwe Ayacu ni w'umugore igihumbi. we, kuko Kristo ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza wawe. 500 ni ukwishyura mituweli 500. ariko nk'uko itorero rigandukira 500 Kristo, bayishyura bari kwishyura abagore mituweli. bagandukira abagabo babo muri byose. Reka mbere kuri iri Kugira ngo jambo, ifoto nyimwereze aha nayikoze. rero abagabo Ariko barahakora. ntakira kumarira. Ntabwo wumva icyo Iyi Imana foto ni yavuze. kimwe, kuyikora ni kimwe. No mu biterane byinshi tujyamo nahagarukira. Abagore mugandukira abagabo banyu. Kandi nanjye ndababwira ngo abagore mwese murimo Baragira mu kwa cumi na- nimugandukira abagabo banyu. Bose bari barakorwa iminsi kwezi. Yasohotse se. Iyo ugarukirije aha rwose abagabo bumva Foto ya pasiporo ya green card iravuna sister. Ntabwo ari kimwe na bino, ntabwo ari kimwe na pasiporo. abagore mugandukira abagabo banyu. Mu tariki y'eshanu z'ukwa cumi na kumwe neza bimara ukwezi. Twatangiye kureba isura y'urugo rumeze neza, ariko Imana Ejo- yatangiye kudefinisa Ameze ikintu bakwa iminsi cyitwa eshatu. right material, ngo kubera yuko ngo umugabo ni Ngo umutwe nibyo. w'umugore we. Ntabwo byashoboka ibyo ariko. Akarabona ko Ni ukwezi neza byamara iminsi icyumweru iriya kimwe. terime y'umutware, nta hantu namwe Imana yigeze yita umugabo umutware, yamwise umutwe. Mesitingi. Iyi muri make ntabwo Umutware wayikora. w'urugo ni nyir'urugo nyine, kandi nyir'urugo ntabwo ari umugabo. Anayita abari akantuza. Kumva concept y'umutwe Mbese ntabwo waba ifuru. already irahindura ibintu byose. Urankanze Ubundi umubiri wose ntabwo ujya ujya impaka. uzashaka Iyo umutwe wanjye ubonye amahwa hano imbere, ukundi kuntu bibona iyo ukuyemo simukadi ntabwo ikirenge kijya kivuga ngo ndanze ndayakandagira. Kuko umutwe ushinzwe kureba inyungu z'ibirenge. Iyo ngiye gukora ikintu gishyushye, amaso arakibona akavuga ngo ntukore kiriya kintu kiragutwika, ikiganza kigahita kigaruka inyuma. Umurimo w'umutwe ntabwo ari ugutegeka, ni ukureberera umubiri wose. Haleluya. Rero right material muze kwitegereza neza. Ubundi umugore niba ari umubiri w'umugabo, umugabo akaba umutwe, automatically birikora, biza kwikora bite ndaje muhagere. Agakomeza akavuga ati kandi bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira, ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa kugira igisa gityo, ahubwo ribe ryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda. Amen. Hanyuma iyo ni isura. Nawe ugiye kubaka inzu arabanza agakora igishushanyo mbonera, avuga ngo muri uru rugo tugiye kubaka, I will care for you. Nzagukunda wa mugore we nk'uko Kristo yakunze itorero, nibiba ngombwa nzatanga n'amaraso yanjye. ejo mufasha no gukorera Yansetsa abaje niyo nabigije nkababwira nawe ko mwimagine ufasha nta nk'umuhungu agukunda akagenda akavoma amaraso mu mutsi akayashyira mu gacupa, agashaka ipurimi twandikisha za purimi, cyangwa agashaka ikindi kintu akandika ibaruwa akoresheje ya maraso. amafaranga dufite Abwira umubashiri, iyi baruwa nuyibona yanditse n'umutuku, ntugire ngo ni ikaramu nakoresheje. Navomye amaraso yo mu mutsi mu kuboko kw'ibumoso hafi y'umutima. Nandika iyi baruwa kugira ngo mubwire uburyo nkukunda, yuko niyo byaba ngombwa no gupfa napfa ntuzashidikanye ko ngukunda. Sinye love. Umva mbabwire, iyo baruwa umukobwa uwo ari we wese, cyane cyane yaramutse yagukundaga, yayibika kure akajya ayisoma, niyo atanayisoma akajya ayireba gusa, akabona umutuku akavuga ngo this is the blood of my dear. Rero Yesu we niko yabigenje. Yagiye ku musaraba amena amaraso, aravuga ngo arangije arambura amaboko aravuga ngo muze mu mpobere, this is how much I love you. Noneho arangije aravuga ngo noneho namwe bagabo aba ariko mukunda abagore banyu. Believe me or not, umugabo wakunda umugore kuriya, uwo mugore ntaho atajya.
kuko hasi baratubwira ngo ngo abagabo, umurongo wa 31 w'icyo gice aravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo ni ubwiru bukomeye cyane, ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Nuko namwe umuntu wese akunda umugore we nk'uko yikunda, kugira ngo umugore nawe abone uko yubaha umugabo we. Muri iyi principe y'Imana, urukundo rw'umugabo nirwo rugeneratinga submission y'umugore. Ukamukunda akabura aho guhungira, hanyuma agasamwitinga. Rero icyo gishushanyo cy'urugo rukoze rutyo kenshi ntabwo tujya tubitekereza. Kera hari komisiyo twabagamo, si ngombwa ko ngenda navuga amazina n'abantu. Noneho rero muzi higeze kuba Beijing yabaye mu 2000 na kangahe abajya bibuka. Conference de Beijing yagiyemo abagore bakomeye. Noneho hari abagabo bamwe bari bagiye nyine kureba uko Beijing imeze, bavuye rero twabanaga muri komisiyo, tubwira uwo mugabo turi kutubwira Beijing byari bimeze bite. Iyo conference y'abagore bakomeye kabisa, namwe mwaye aravuga ati reka rero mbabwire, ati abagore bari bahari ni ibihangange gusa, ati gusa bose narabitegereje numva ukuntu bavuga, ati ndavuga ngo abagabo baba abagore hari ikintu bibagiwe. Iyo babarunda mu gitebo bakarundamo indabyo nyinshi ngo bakabakunda, ngo imishari ikabashiramo. Buriya rero ushaka kumaramo umugore umushari, mukunde tu, mushyire mu gitebo cy'indabyo, mukunde, wongere umukunde, hanyuma uzarebe ngo umushari urashiramo. Ariko ibyo ngibyo Paul aravuga ngo ibyo ni ibya Kristo n'itorero rye. Icyo nicyo gishushanyo cy'urugo rwiza, aho umugabo akunda umugore n'umugore akubaha umugabo. Ariko ibi ngibi reka mbere ikiko bikora. Noneho kuko nabwiye ngo ndaza kwihuta, muhumure sindi butinde cyane. Buriya imibanire yacu na Kristo ibamo akantu gakomeye cyane. Umukristo uzabona ukomeye neza mu bukristo bwe na Yesu, they talk. Urasenga mu gitondo, ugasenga ku manywa, ugasenga. Communication iri key muri iyi mibanire yacu na Kristo. Ariko kubera ko n'ikigereranyo bari bakoresheje, ubundi communication y'umubiri yo iri very itunganije neza, ku buryo akantu kanjya ku kuguru nkumva akantu ndimo ndareba ku kuguru, umutwe ugahita ubyumva, ukabwira urutoki ukamanuka rugashima hahandi, kugeza igihe ukuguru kuvuga ngo rekera aho urumva bimeze neza. Communication ikoze neza, ukuguru kurahamagara uti hari ikintu kirimo kundya, umutwe ugategeka ukuboko kukajyayo kugashima. Icyo rero niyo shusho baduha, nabwo ni igishushanyo cy'uburyo bigomba kumera. Iyo niyo sura y'urugo. Urugo rurimo umugabo w'umutwe, ndaje mbigereho hanyuma nsoze. Urugo rurimo umugore, buriya umubiri w'umuntu iyo watangiye gukora nabi, hari abantu bajya barwara indwara nibagiye ukuntu yitwa, ariko nigeze guhura n'umuntu urwaye, ukabona buri gace kose karagenda ukwako, amaguru ntari coordinated n'amaboko, nta kintu kirimo kubona umuntu urwaye iyo ndwara. Uba ubona biri bizarre, ukabona agenda amaguru atajyana n'amaboko bitagendana, n'umutwe ukabona biragenda, mbese ubona ameze nk'ikintu kirimo guhuha n'umuyaga. Ubundi umubiri wacu utunganyije neza, hari isura tugomba kugira. Icyo rero kugira ngo tuyigereho, imyemerere nihute, ni uko buri urugingo rukora umurimo. Buri impamvu ingo nyinshi muri icyo gitabo nanditse cyitwa Umugabo mu mugambi w'Imana, hari ahantu nanditsemo ngo abagabo batayobora n'abagore batumvira. Icyo nicyo kibazo gikomeye mu ngo nyinshi. Hari umudamu twaganiraga aramubwira ati ndambiwe gutunga abahungu 3, 2 nabyaye n'undi wanshatse. You live like a big boy in your home, nta direction utanga, nta bitekerezo, warangiza kandi ugashaka yuko bakumvira. Uwo mutwe wafashe icyemezo cyo kutayobora, umubiri wose waba ugize ikibazo.
buriya iriya comparison ya Kristo n'itorero, umutwe, nta kibazo mu kanya nyuma y'isaha, umugabo uyobora n'umugore wumvira, ariko babigiyemo inama, sibyo? Babigiyemo inama, kuko ukuboko kuricara kugashima ukuguru kugeza igihe umutwe uza kumva n'ukuguru kuvuga ngo ndumva bigarukira aho ngaho, hanyuma umutwe ukabwira ukuboko ngo rekera aho ngaho ukuguru kwanyuzwe. Orders kandi zirimo consultation y'umubiri, isura y'urugo rwiza. Amen. Hanyuma nababwiye ngo icya kabiri ni right material, materiyeri ikwiriye. Buriya ariya magambo Yesu yavuze aravuga ngo umuntu wumva ijambo ryanjye akaryumvira, iki ijambo ry'Imana rikora muri twebwe rihindura karagita yacu. Abantu benshi ikosa dufite mu bukristo, cyane cyane ndabibwira abapastor, maze igihe kirekire nibaza ariko kuki twigisha abakristo igihe kirekire ari ukabona umusaruro ari mukeya mu buzima. Ikosa rya mbere, our preaching is about us. Nigisha ngo n'impression abakristo bajye bavuga ngo Pastor Ntwane ngo avuga neza, ngo Pastor Ntwane ngo kabisa. Ntabwo Imana yadutumye ku impression abantu, yadutumye kubahindura. Reba muri babandi ariko usanga kenshi twe twabaye abakinnyi, abakristo b'abafana. So ujya hariya bakagukomera amashyi ndetse bakanahaguruka, bamwe bakajya batunga agatoki bati kina we, preach it brother, preach it, bakagukomera amashyi, noneho nawe ukaba excited ukarushaho kubyina. Waza kurangiza ngo warebye ari bimeze neza, no, hari agasaku, ntabwo hari transformation. Kuko Yesu yatubwiye ngo umuntu wumva aya magambo yanjye akayakomeza, mu yandi magambo akayasobanukirwa, kuko ubundi Bible knowledge bamo etape 3. harimo information. Iyo ndimo kuvuga mbaha information, iyo muzitekerejeho bibyara icyo bita understanding, gusobanukirwa. Iyo mubishyize mu bikorwa bibyara wisdom, ubwenge. Ariko akenshi tugarukira kuri nivo ya mbere, ni information gusa. Yesu akavuga ngo uwumva amagambo yanjye akayakomeza, uwumaze kumva ibingibi akabikomeza, ubuzima bwe bugahinduka, niwe uzavamo right material. Amen. Reka rero ngane kuri right material. Number 1, ku mugabo twabonye ko right material no kubanza ukemera kuri umutwe w'urugo, sibyo? Right material wigana Yesu, uri umukunzi w'umugore wawe, umukunzi w'umugore wa kurinda upfa, one man one wife. Iwacu Murangirikani iyo dusezeranya abantu tubaza umuhungu ibibazo byarangiza akavuga ngo mwemeye niho nuwo nguwo. Umuntu umwe yaravuze ngo kurongora ngo ni nko kujya muri restaurant, ngo reba komande undi yakoze iruhande rwawe ngo kifuza guhindura iyo wakoze, kandi bijya bibaho rwose. Kajya hano ukareba wambaye, wabona komande umuntu, hari abantu bagenda hariya nitujya kwiseriva muraza kubibona, agatondeka ibiryo ukabona bimeze nka decoration. Hari abagore rwose baza, abagabo bamwe yamure bakavuga ati unagiye kurongora uriya mugore ndeba hehe uriya yancitse, ariko komande yawe niyo ngiye kuri iruhande, it's one man one way. Kandi Imana ikakubwira ngo rero niba ushaka kubaka urugo rwiza uzaba umukunzi w'uwo mugore until you die. Kandi iruhande rwawe hari andi makomande menshi arimo gukura. Iyo ni right material. Icya gatatu, ngo umugabo uzasiga se na nyina bane n'umugore wa karamata, umurinzi w'urugo rwe. Uriya sura y'urugo, umugabo niwe murinzi w'urugo rwe. Usiga so na nyoko, nukuvuga ngo ibyo wizi wanyu bisigeyo. Hari abagabo birirwa comparinga ba mama babo n'abagore, bavuga ngo mama wanjye yagiraga gutya, ntabwo warongoye mama wawe, je suis très désolé. Uwo mugore warongore ari unique, sibyo? Ngo mama yagiraga gutya, ndetse hariho n'abagabo basubirayo kujya kurya ibiryo byo kwa mama. Niba umugore watazi guteka nka mama, uzabwire mama wazamwigisha, ariko nakaramata n'uwo mugore
note kwa mama wawe. Hari na ba mama bava i Rusizi bakaza gutanga amabwiriza i Kigali, Imana ikavuga ngo ntabwo ibyo birimo, umugabo agomba gufasha mukecuru. Hanyuma hari utuntu tuba kuri za hariya ni TikTok, ni TikTok, ni TikTok. Umukecuru yari arimo kubyigana n'umukazana kugaburira umugabo, umwe yazanye ibiryo undi yazanye ibindi. Ubwo narakabonye ndavuga nti baba bari kubugoryi bubaho. Uza kugaburira umuhungu wawe, wamuretse akarya iby'umugore we. Hari n'abandi nabonaga babyiganira kwicara imbere mu modoka, mukecuru abyigana n'umukazana we. Umuntu yarambaye ati biri bitekerezo kira abantu uriya muhungu yari ikigoryi. Ari kwegera madamu nkabwira ni madamu, ceceka gatoya, reka mukecuru yicare hano mutugere mu rugo ndamukosora. Nkamutwara nkamwubahisha, ariko twamara kurangiza nkamwegera nkabwira rero mama, ubundi mu gisirimu iriya ntebe y'imbere n'iy'umugore, kuko niwe tuba twarambaranye impeta, agomba kunyicarira iruhande, wowe ukicara hari ukagenda udusabira umugisha nyine nk'abana bawe. Ariko ukadefanda umugore wawe utamudefanze, uburyo uba wabyishe. Hano harimo bamwe bashobora kwicayemo ba sister na ba brothers bararushenye ba brothers bawe ntibasuzugura madamu n'abashiki bawe, ujye umenya ngo uri umugabo bataye inshingano. Imana iravuga ngo usige so na nyoko, ni ukuvuga ngo n'abarumuna bawe n'ababyara n'imico y'uwanyu mutangira umuco mushya wawe n'umugore wawe, kandi n'abagore nabo ni kimwe. Isura y'urugo according to God. Umugabo umurinzi urugo rwe. Number 4, umugabo umurezi urugo rwe. Twatubwiye ngo Kristo araturera ngo atwishyire tudafite ikizinga cyangwa umunkanyanya. Take care of your home. Sivyo? Kandi ikindi kintu yose dukorera kuko niwe cyitegererezo cyacu, ndi hafi gusoza. Ni umutambyi yicaye iburyo bw'Imana Data adusabira. Ariko abagabo barasi mbabwira ngo muze kuvuga, ndabitegereza mu maso muri abagabo pe, ariko nshobora kurahira ntabeshya 3 bya 4 ntabwo muri abatambyi b'ingo zabo. Abagabo benshi barwaye indwara ikomeye dukwiye kuzashakira umuti, tugashaka n'ibitaro byayo. Babana n'ubumuga bwo kutavuga imbere y'Imana. Abagabo benshi ntabwo basenga, abana benshi ntabarumva papa bavugaho umugisha. Abagabo benshi ntibajya bazamura ijwi mu rugo ngo basenge, ariko ubundi umugabo niwe mutambyi w'urugo iyo ashaka kubisura ya Kristo. Kandi mbatera ubwoba, Bibiliya iravuga ngo umutoya umukuru niwe uhesha umugisha umutoya. So niba umugore wawe ari usengera urugo rwawe, ubwo nyine byararangiye. Where you have abdicated, ubwo niwe mutoya mu maso y'Imana, ubwo umugore niwe wabaye mukuru. Ntabwo Bibiliya rye wayanditse ni kwivuga ngo umukuru niwe uhesha umugisha umuto. Niba urugo rwawe umugore ari urusengera, ubwo mu maso y'Imana niwe uruvugira. Ubwo wowe bakwambitse ijipo madamu twari pana mu maso y'Imana. Reka ndangirize kuri aka kantu mbaterera urwenya, hanyuma museke mvuge kuri nyir'urugo, hanyuma turangize. Njya mbibwira abantu, buriya mu bantu banditse ku bagore, kuko ubwo nibanze ku bagabo, ariko ngiye no kuvuga ku bagore hanyuma soze. Mu bantu banditse ku bagabo, ku bagore I mean Salomo mu Rwanda, ariko yabanditseho nabi. Nabi ariko yumvuze nabi ni nabi. Salomo yanditse ku bagore imigani igera kuri 6. Reka mbasomere imwe muri yo. Mu migani igice cya 11 umurongo wa 22, aravuga ngo umugore w'uburanga bwiza utagira umutima ni nk'impeta y'izahabu ikwikiye mu izuru ry'ingurube. Umugore mwiza utagira umutima. Ari umwana w'ikirara yigeze kujya kuragira ingurube. Yeye mwarabuze ko abagabo benshi muri uyu mujyi baragiye ingurube ntibabimenye.
I'm not insulting people. Ntabwo ari jye wanditse Bibiliya. Iravuga ngo umugore mwiza utagira umutima ngo aba ameze nk'impeta y'izahabu bakwikiye mu izuba ry'ingurube. It's a very strong comparison. Kuko abantu benshi ubwiza bwabo butuma biyandarika, kandi uyu mujyi mbabwire urimo abashumba b'ingurube benshi. Icyo ndimo gushaka kuvuga mu cyumve neza, ntimugire ngo ndimo ndatukana. Hari abagabo batagira ikinyabupfura. Umuntu wese wabaye mu bashumba, abaragira ihene, abaragira amatungo magufi, bagira ikinyabupfura gike. Hari abagabo badatinya umugore w'umugabo. Hari n'abagore kubera ko bahora babashyiraho pressure, ageraho akemera kujya muri ibyo byaha. Ibyo mvuga bifitiye gihamya. Nizere ko nta n'umwe urimo hano, ko mwebwe muri beza. Ubwiza bwawe bugatuma wangiza urugo rwawe. Umva nkubwire madamu wicaye hano, nta mugabo ushobora kugukunda kuruta umugabo wakurongoye. Niba yaranakurongoye ukabona undi ugukunda kurushaho, ubwo wakoze ikosa wa munsi rigumemo, ariko wikwiyandarika. Ko Bibiliya yatubwiye ngo icyo gihe ubwiza bwawe wabwangije. Ibyo ntabwo ari byo byanditse, ariko ndimo ndabatera ubwoba ngo mutazajya muri ibyo. 12 umurongo wa 4 aravuga, imigani 12 umurongo aravuga ngo umugore w'ingeso nziza abera umugabo we ikamba, ariko ukoze isoni ni nk'ikimungu kiri mu magufwa ye. Bene uwusambana, usinda, upfobya ni nk'ikimungu. Muzabona abagabo baba mu kabari ukibwira ngo nuko ari abagabo babi.